ni umwanya w'ikiganiro kuri radiyo tereviziya ubwiyungi ibihe byiza nshuti bakunzi ba radiyo televiziyo ubwiyunge ya seneri dubwiyunge ngo mukomeje gukurikira gahunda zacu z'ibiganiro n'amakuru tugenda tubagezaho hano kuri radiyo yacu tubifurije amahoro y'imana kuri mikoro murasuzwa nahera afasha keremance mfatanyije na mugenzi wanjye ndi ndikubimana ado uyu munsi turi kumwe n’umutumirwa wacu musanzwe mumenyereye generali de la burigade habimana hodari komiseri wa defanse muri seneri de ferene akaba agiye kutuganiriza mo generari de burigade ubuntu ubwiyunge mu rwanda buhagaze gute mukurikije ibyo leta y'u rwanda yirirwa iririmba ku bwiyunge n'ubumwe bw'abanyarwanda ngo koko bwagezweho ku buryo bushimishije byaba ari byo koko murakoze umunyamakuru wa radiyo televiziyo ubwiyunge kumbaza iki kibazo mu by'ukuri ubumwe n'ubwiyunge mu rwanda ntabwo kuko abanyarwanda harimo ikibazo cy'ivangura ry'amoko kidashobora kurangira igihe cyose fupr itegekesha igitugu n'iterabwoba mu rwanda kuko itonesha bamwe mu bwoko bumwe maze andika yakandamiza gusa iryo tonesha naryo fpr irikorera gatsiko k'abatutsi bavuye ba muri uganda maze ku gatsiko kakica kagakiza uwo gashatse mu bahutu abatutsi bataturutse mu buganda n'abari mu gihugu ingaruka zo kubura ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda zigaragarira amaso ya benshi harimo ubusumbane mu mashuri mu kazi abakomeje guhunga igihugu impunzi ziheze mu buhungiro itotezwa ry'abatavuga rumwe na fpr n'ibindi intwaro yo gutera umususu mu bahutu ibagerekaho jenoside ngo yakorewe abatutsi ni bumwe mu buryo bwo kubacecekesha kugira ngo bahore n'ipfunwe muri sosiyete nyarwanda nyamara iyo jenoside ni ba nyina bayazana mu by'ukuri uko iminsi igenda ishyira ni nako ukuri ku mahano yagwiririye u rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane kugenda kujya ahagaragara hari n'abanyarwanda mu moko yose bagenda bahishura ukuri kw'ibyabaye cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi noneho n'amahanga yaramaramaje mu kwambika ubusa leta ya paul kagame nta bwiyunge rero bushoboka mu gihe ikinyuma cyimakajwe mu rwatubyaye kuko ubwiyunge nyabwo busaba umusingi wubakishije ukuri n'aho atari ibyo byaba ari ukubeshya amahanga hakenewe kuvugisha ukuri ku mpamvu yagwiririye u rwanda n'abanyarwanda kugira ngo abanyarwanda bagere ku bwiyunge nyakuri bwo musemburo w'ubumwe mu bana b'u rwanda ubutegetsi bwa fpr uretse kubeshya amahanga ngo bageze ku bwiyunge n'ubumwe bw'abanyarwanda bwabaye ubwakaryanisha miryango aho bajijisha amahanga ngo babagendera ku ihame ryo kubeshya batazi amateka y'igihugu cyacu ndi umunyarwanda urugero natanga nko mu gisirikare cya fpr mu nzego zo hejuru ni ukuvuga muba ofisiye jenero ofisiye superiore hafi ya bose ni abo mu bwoko bw'abatutsi mbese nko ku kigero cya mirongo cyenda n'icyenda ku ijana fpr itonesha abatutsi ikoresheje ivangura ry'amoko ariko nabwo si abatutsi bose nk'uko nabivuze haruguru kuko ari agatsiko ka fpr kari ku butegetsi niko mvuga ko ihariye ibyiza by'igihugu cyose abandi basigaye bose bakaba bari mu bukene ndengakamere urumva ko rero abahutu baherejwe mu nzego zifata ibyemezo za gisirikare mbese nta jambo bafitemo ibyo rero ntibiri mu gisirikare gusa ahubwo no mu nzego nkuru za leta niko bimeze ndetse no mu madini na za sosiyete sivire jenoside rero niyo fpr yitwaza kugira ngo itsikamire abahutu ibateze ubwoba mbese kugira ngo ibabivemo ubwoba bajye bahora bubitse imitwe bicuza ibyo batakoze kuko abahutu bamwe nibo bishe nk'uko hari abatutsi bishe kandi nk'uko bamwe mu batutsi ukuri babivuga urugero twatanga ni umuhanzi mihigo kizito avugamo ko abatibuka babo n'abari abantu ko nabo bagombye kwibukwa gusa ni uko yabizize kuko ugerageje kuvuga ukuri yicwa cyangwa agafungwa ashinjwa kubiba ingengabitekerezo ya jenoside ibanga rya raporo ya gacaca paster antoine rutayisire w'umututsi yavuze kuri jenoside no kwibuka birahamya ukuri kw'ibyabaye ubwiyunge rero ntibushobora kugerwaho mu rwanda mu gihe cyose fpr izaba ikigira umwere ku bw'amahano yagwiririye u rwanda kandi ariyo yo nyira abakunda Rwanda bose nabagabo na bo guhamya ibyo ubumwe n'amahoro byarangaga rwanda mbere y'uko fpr itera u rwanda none se abanyarwanda bibagiye ko mu myaka ya za mirongo k'u rwanda isi yose yarwitaga swiss afric ikindi kandi fpr ikomeza kubeshya ivuga ko nta moko ari mu rwanda ngo ko u rwanda rutuwe n'abanyarwanda ariko ugasanga bagenda bashinja abahutu ngo barishe kuki batavuga ko abanyarwanda bicanye ubwo murumva uko kwivuguruza kwa fpr kutagaragaza ikinyoma cyabo gifite ikindi gihatse cyo gusiba ukuri ko kugira ngo abahutu bazasibangane bibagirane mu gihugu cy'u rwanda gusa imigambi mibi ya fpr ntabwo ishobora kuzahigeraho kuko Rwanda barayibona kandi ni uko isaha y'imana itaragera ariko fpr imenye ko atari ko bizahora kandi twizere ko ibimenyetso by'ibihe turi kubibona gusa ni uko amatwi arimo urupfu atumva mpongenerare mubona iryo vangurura ryo kwikubira ubutegetsi kwa fpr efuperi rivize ingaruka mu rwanda ingaruka zo ni nyinshi kuko abahutu abatwa n'igice cy'abatutsi batari ku buyobozi bose bahejwe ku byiza by'igihugu cyabo nta bwisanzure bafite kuko iyo demokarasi bababwira bayumva nk'amateka kuko ijwi ryabo ridashobora kumvikana ibyo bituma bahorana intimba mu mitima yabo bigateza umwiryane mu miryango kuko muri bo harimo abo fpr irokirita kugira ngo bayifashe gukandamiza bene wabo nk'aho usigaye usanga abana baneka ababyeyi babo kugira ngo nibumva banenga ubutegetsi bwa fpr babarege bafungwe urumva ko bitoroshye izindi ngaruka z'iryo vangura rikorwa ni uko abahutu benshi b'igitsina gabo babamariye mu magereza aho bashinjwa jenoside kandi abenshi muri bo barengana kuko hari abafunzwe imyaka irenga makumyabiri nta dosiye y'urubanza bafite ku bw'akarengane bakaba bari kuburira mu magereza ibyo byose rero bikaba biteza ubukene mu miryango kuko abagombaga guteza imbere imiryango bose barafunze abagore n'abana babo amaguru yumiye mu nzira kubera kubagemurira hari n'ubwo ingemwe zitagera kuri ba nyirazo zikaribwa n'abacungagereza hari n'iminsi batabemerera kubaha ingemwe bazanye ahubwo bakabategeka kubagurira ibiryo muri kantine byakorewe mu nganda birimo ibintu bibangiriza ubuzima hari kandi n'abahutu batafunzwe bahatirwa n'ubuyobozi gushinja bene wabo ibinyoma kugira ngo bafungishe abantu babahwe inzangano ziri hagati yabo hari n'abahutu babangamwabo b'ubwenge buke bamwe b'inkomamashyi bafungisha bene wabo kugira ngo banezeze fpr bishakira indonke kubw'indazabo nini zabananiye abonabo batiza umurindi FPL mu kurenganya abanyarwanda ibi byose twavuze haruguru bishobora guteza umwiryane ukomeye mu banyarwanda inzangano zikarushaho kwiyongera hagati yamo kwa u rwanda ndetse no mu miryango ubwayo bagashyamirana urugero kubona haragatsiko k'abantu batema inka insina cyangwa gutera amabuye hejuru y'inzu za bagenzi babo nijoro hari abategerwa mu mayira bakicishwa ibyuma abandi bakicwa n'uburozi n'ibindi bikorwa bibi bikorerwa abantu byose biturutse kuri izo nzangano zakuruwe n'ivangura ry'amoko mu banyarwanda iryo vangura ridakumiriwe hazavukamo ubundi bwicanyi uburenze ubwabaye muri mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane mo none murabona hakorwa iki kugira ngo ubumwe n'ubwiyunge bigerweho mu rwanda murakoze kumbaza icyo kibazo cyiza muri make kugira ngo abanyarwanda bagere ku bumwe n'ubwiyunge mbese bagire amahoro batekane ntibishoboka kugerwaho igihe cyose imiyoborere y'u rwanda idahindutse kuko ntako abanyarwanda n'andi mashyaka atavuga rumwe na fpr ari hanze y'u rwanda atasabye kenshi fpr ngo bicare hamwe bavugane ku bibazo biri mu rwanda ariko ikanga ikiziba amatwi amasezerano yarusha yo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatatu hagati ya leta ya Habyarimana na fpr yari ahagije nk'umusingi wo kubaka ubwiyunge n'ubumwe bw'abana b'u rwanda ariko kubera umugambi mubisha wo kwikubira ubutegetsi fpr yari yahagurukanye kugira ngo ibone uko igarura akari nshya noneho ibona uko yimakaza igitugu akarengane n'andi mabi atandukanye iri ikorera abana b'u rwanda kuva yakwima ingoma abanyarwanda n'abanyamahanga bakunda amahoro barabizi ko igihe amasezerano yaramaze gushyirwaho umukono fpr ya kagame ntiyanyuzwe n’ibyari bimaze gusinyirwa kuko yashakaga kwiharira ubutegetsi bwose bityo batoneshe abo mu bwoko bumwe naho ubundi babukinagaze ibyo byatumye fpr ishaka uko yaburizamo amasezerano yarusha icuru umugambi wo kwivugana perezida habyarimana nibwo yamuhanuye mu ndege avuye n'ubundi arusha muri tanzania tariki ya gatandatu mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane ibyo biba intandaro y'amahano yagwiririye u rwanda aho abatutsi n'abahutu batagira ingano babitikiriyemo umuti ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda nuko abanyarwanda batavuga rumwe na fpr n'amashyaka atavuga rumwe nayo bakwicara hamwe muje twakwita diyaloge enter irwande hotoma incrusiv bakaganira ku bibazo bitandukanye abanyarwanda cyane cyane ikibazo cy'amoko urubuga rwa politique mu rwanda ukuri ku yagwiririye rwanda ubutaberanya kuri isaranganywa ry'ubutegetsi ukwishyira no kwizana kwa buri munyarwanda n'ibindi impande zombi zikemeranya ko ibyo bibazo bihari bakemera kubwizanya ukuri ku mateka y'u rwanda fpr yagoreetse buri bwoko bukemera amakosa mu kuryanisha abanyarwanda kandi bakayakosora bashyiraho umurongo ngenderwaho mbese gahunda nziza y'ubuyobozi bw'igihugu buhuriweho n'amoko yose bibonamo nta uryamiye undi mbese nk'uko amasezerano yarusha yari yarabyemeje uwo ni wo muti watuma ubumwe n'ubwiyunge bugerwaho mu rwanda mu buryo bukuri kandi burambye abanyarwanda tukabona amahoro arambye kandi n'akarere kose kagahumeka ituze murakoze cyane uwo rero mumaze kumva yari umutumirwa wacu generale de burugade habimana hodari komiseri wa defanse muri seneri de ferene twaganiraga nawe ku bumwe n'ubwiyunge mu rwanda mwese mwese abari baduteze yombi ntahadusoreje ikiganiro cyacu mwari kumwe nanjye kuri mikoro ya mbere ndikumana do mfatanyije na mugenzi wanjye irafasha keremance mugire ibihe byiza nawe ubutaha wari umwanya w'ikiganiro kuri radiyo tereviziya ubwiyungi